Baje iwabo, baje kudusura udahari, si wowe wabakiriye, ise na nyina nibo baje mu rugo. Ubwo yarakurebaga nyine, akareba kariya gakobwa, arumva ngo aranaryoshye. Ese niba nyikundira, ikibazo kiri? Nose ubundi wowe kuki wavuye mu rugo? Iyo haguma bose ukajya ubakemaranya Bose. bombi, ariko ukahaguma. Bari kumpamagara ngo nifate moto. Burya ni ukuvuga ngo ni uko yari abuze uko agira mwari muri kumwe, ariko yakaramukunda n'umutima we wose. Yakangwe no wumve ngo wamwanduje umutezi, nibyo? Ahubwo reka nkubwire, yaka njye nta kintu napfuye nawe pe. Nta nubwo twari twatunga, ahubwo yagize ubwoba wahita agenda. None rero reka nkwereke, nta n'ikindi gisobanuro dukeneye cyane. Yaka, Nta gihari. igisobanuro ni iki ngiki. Ntaki. Yaka ni ukuvuga ngo yajyanywe n'ipfunwe ry'ibyo yakoze. Ibyo yakoze. Abona uzabivumbura. Kabisa. Bavuga ngo nyiri cyayiruka nawe umwirukankanyisha. Cyane, do ni icyaha cyari kiri kumubunza. Undi numiwe kare. Jambana yanjye. Gusa nubwo wenda tuba tunaseka turi no mu kazi, kubona ibintu biteye Oya, agahinda. birababaye, oya. Cyane. Njyewe uriya mukobwa ndamutinye, si ukukubeshya munyamaboko. Umuntu azi ko aryamana n'umugabo wo muri famille, amunyuze hano nta ukuntu yubika umutwe, kumbi rwubura ngo ari niwe rwubura ngeso. Umva Azi noneho ibyo yirirwa cyambabaje akora. Umva ibintu byambabaje imbere y'umwana. Ariko nanjye ikibereka ndatandukanye. Buriya njyewe dufite umukozi w'umukobwa, ntabwo njya mu cyumba baryamamo. Ariko biba ari ibyo mwana, umugabo uzi ubwenge rwose. Ngo ni umubosi, ukagira ngo Renata anamuhaye cyangwa yigeze anamuhemba n'igiceri cy'icumi. Ayiwe! Ariko abagabo muri Icyaha cyaramuriye, aba aragiye. Oya, ikigaragara cyo buriya se tugira. Umva ibintu ari kugenda yirigamba, yarongoye umukozi. Ngo araryoshye. Uva no buriya n'umubwira icyumweru. Sha, yamurongo. Akanyara kabiri areba yamugigira. Sha, kabisa. Arongera Kuko arambwira. bariya bagabo nta bwenge bafite man, ntabwo ari abo Ntabwo. batekereza. Ntabwo. Ibaze kubyuka dusaba ari mu buriri yasinziriye, azi ko n'umwana baryamanye muri salo, akajya kwataka umukozi, akarongora umukozi yaryamye. Ariko mbaye umugabo. Nyumvira nawe. Tujya tuvugira, ntabwo acomeka ngo ubyumve. Njye ntabwo, njye numvaga. Uzi ko uvuga ko arangiza vuba, ku mukozi byagendaga bite? Ndabizi se? Ubwo ugiye kubimbaza nabaga mba wumva ibyo byose mwe. Ndabibaza. Oya, reka mbivuge. Twebwe tubibwirwa ariko ko tutaba mu nzu zanyu. Njye simbi wawe, nabwo ari ikikarongora umukozi. Njye se ndabizi muba mwabikuye? Buriya niko kure nyine. Njyewe ukivuga ngo akaryoshye. ufite umukozi ufite umukobwa ubi wawe. None naravuga ngo tumwirukane, ngo ya, ngo mwihorere. Noneho ba Nzovu ngo sishaka kumwereka Nzovu, ngo ya, oya. Umva arara, uzabaze Nzovu. Yari Yararakaye. yafushye. Namani icyo gihe yari ahari, ararakara, ararakara. Nyine ntabwo ashaka kumwereka Nzovu, batazamusangira kubabaje. Oya, njyewe ikimbabaje ni uriya mwana, uyu nguyu ntacyo yambabazamo. None se uriya mwana wowe? Umenye ko iwabo bamumaye. Umwana ukirwa n'abanyerondo. Umwana ukirwa n'abanyerondo aba yagiye, urumva ni umugore. Baramamagaye, abanyerondo baramamagara. Nufate ndekura, ndekura. Baramamagara. Ndekura. Baramamagara bati ngo hari umwana dufatiye ngo kuri kontineri. Ese wowe waramuteye inda Kuri koko? kontineri Nyakabanda, suwazi. Nose karabyara. Baramufashe. Kubera siki? Umwana baramuzanira, abanyerondo baha 4000, baramureka nabo. Wifataho, fata hirya. Kabeyi naramurongoye, nta nubwo ndi kukubeshya. Abaribu barabe bumva, ntabwo aruzuza Ntabwo imyaka. ari umwana ugiye urara amajoro agiye. Umwana si urara Shara, amajoro. ntabwo ari umwana. Niba hari uwamfashe ndi kumurongora, ibyo Ntabwo ari bibaho. umwana. Wamurongo, garuka utubwiye wamuhaye angahe rero? 70. Wamuhaye angahe? Yamereye ubu. Ibaze ni ukuri. Ubwa kabiri se? Eh? Ubwa kabiri? Ndamugenera, uriya ni inshuti yanjye. None se Ntabwo ufite ari amakuru ko indaya. baragenda ku bana? Ntabyo narinzi. Ntabwo ari Ngo mwari mugiye no kubana ariko. Uriya mukobwa ni umukozi wawe. Ntabwo ari umukozi wanjye. indaya. Iwacu baje, iwabo baje kudusura udahari, si wowe wabakiriye, ise na nyina nibo baje mu rugo. Ubwo yarakurebaga nyine, akareba kariya gakobwa, arumva ngo None se aranaryoshye. Ese niba nyikundira, ikibazo kiri? Nose ubundi wowe kuki wavuye mu rugo? Iyo haguma bose ukajya ubakemaranya Bose. bombi, ariko ukahaguma, kuki wataye urugo? Rwanda yaje. Yarikeye. Wari ugize amahirwe, ufite abagore babiri. Babiri mu nzu, wari ufite uryoshye Umukozi n'ubishye. na nyirabuja. Wari ufite ubishye Yakoze n'uryoshye. n'akazi kurongora umukozi na nyirabuja. Niyo mpamvu bavuze na burese ngo bari kuzamufata. Babivuga. Njye nkubwira wanjye geraho, wabonye uriya mu diaspora ejo wanditse iriya, yaravuze ngo yaka iyo umugumanisha n'uriya mwana wawe nawe ari Yari kuzamurongora. kuzamurongora rwose. Nazo barageze kuri uwo kurongora umukozi, ubu uri umubyeyi kuzagenda bite? N'umwana yabise. Eh? Nta muntu umurimo kumwanduza biriya rwaba aba yakuye Sodoma n'ibiki n'ibiki. None ubwo nawe urarwaye? Oya, nose ubu ngubu yaraye amwanduje se umuteza amwanduje iki? None se wowe wari urwaye wowe? Njye nta kibazo mfite. None se wowe ntimwahuraga? Nta nubwo twahura. Nabikubwiye kangahe nkubwira ngo yakarongora uriya mukozi? Warabimbwiye. Ntabwo nakugize umusazi kandi narabishishoze, sibyo nari Naravuga ngo amagambo ngo ibintu bivuga ko sinyabyemera sikavuga. Oya, gusa nyine Narabyemeraga, hariya tuba turi mu kazi. Hari ikintu nyine Hari umuntu ibintu akubwira, tuvugira hano ukumva nyine ntabwo ushaka tugasubiza gutegereza. ubwenge inyuma. Ukareba ukabona ukuntu umukobwa ari umwana, ukumva ntabwo ibyo bintu Njyewe mfite yakamwana umuhungu mu rugo yabikora. wenda nk'umuntu njyewe mfite umuhungu mu rugo, umuhungu akaba arongora umugore, ntabwo nabiyoberwa. Aya ni abagabo nyine. Oya, ntabwo akeneye umugabo nawe uzanye na Yaka, ubwo se wowe Oya. nawe uri nkawe. Nta mugabo nyine. Yaka nako dusa. Ihangane, ntabwo nzi uko byagenze kuri Nanjye ntabyo nari Wari kandi nkubwira ko wamenye. Nabimenye mu gitondo, ahubwo yakagize ubwoba waragenda, njye nta kintu twari twapfuye. Ariko uriya mukobwa nawe ni mubi. Ni icakura. Uriya mukobwa nari mfite inzovu aramwatsa arabimbwira aranataha, ariko uriya mwana ahubwo sha aragatsinda. Ahubwo se dusabe ko cyajya turi mu rugo iwacu. Yibaza ko barabikoze akanaceceka ubona nabikubwira. Atiteze akashaka kugenda, reka namukunda cyane ku buryo Ukabona ari kubika umutwe Uzi ko yagahambira banavugana kumva se? afite ibyo yubikanye. Baravuganye, yabimbwiye rimwe ngo ndenge ngo yakari kumpamagara ngo nifate moto. Burya ni ukuvuga ngo ni uko yari abuze uko agera mwari muri kumwe, ariko yakaramukunda n'umutima we wose. Yaka, ngwino wumve ngo wamwanduje umutezi, nibyo? Ahubwo reka nkubwire, yaka njye nta kintu napfuye nawe pe. Nta nubwo twari twatunga, ahubwo yagize ubwoba wahita agenda. None rero reka nkwereke, nta n'ikindi gisobanuro dukeneye cyangwa Yaka. Nta gihari. Igisobanuro ni iki ngiki. Ntacyo. Yaka ni ukuvuga ngo yajyanywe n'ipfunwe ry'ibyo yakoze. Ibyo yakoze. Abona uzabivumbura. Kabisa. Ariko Ariko nawe rero mwana umugore nawe wanjye yarabikubwiye nuko utumva. Kiriya gihe wabimbwiye ni nawe yabimbwiriye. Uriya mugore yamaze kubikora cyagihe yarakubwiye ngo ubundi ukoresha gute umukozi w'umukobwa ugeze uriya mama wanyoreje uriya ntuza ambwira ko yakana nzovu barongoreye ihene uyishyize mu nzu, yarambwiye ati yakumusigiye umwana wawe icyumweru Sha yamurongo. akanyara kabiri areba yamugegera. Sha kabisa. Arongera Kuko arambwira. bariya bagabo nta bwenge bafite man, ntabwo ari abagabo Ntabwo batekereza. ntabwo. Ibaze kubyuka dusaba ari mu buriri yasinziriye, azi ko n'umwana baryamanye muri salo, akajya kwataka umukozi, akarongora umukozi uyaryamye, ariko mbaye umugabo. Nyumvira nawe. Ntabwo acumeka ngo ubyumve. Njye ntabwo, njye numvaga. Uzi ko uvuga ko arangiza vuba, ku mukozi byagendaga bite? Ndabizi se? Ubwo ugiye kubimbaza nabaga mba wumva ibyo byose Ndabibaza. Oya, reka mbivuge. Twebwe tubibwirwa n'iki ko tutaba mu nzu zanyu? Njye simbi wawe nabwo n'iki karongora umukozi? Njye se ndabizamo bamwe babikuye. Buriya niko kure nyine. Njyewe ukivuga ngo ufite umukobwa ubi wawe. None aravuga ngo tumwirukane, ngo ya ngo mwihorere, noneho ba Nzovu ngo sishaka kumwereka Nzovu, ngo ya oya. Umva arara, uzabaze Nzovu. Yari Yararakaye. yafushye. Namani icyo gihe yarahaye ararakara arakara. Nyine ntabwo ashaka kumwereka Nzovu batazamusangira, kuko uriya mwana ngo yatangiye gusambura afite imyaka 14. Nashaka aba yasambanye afite umwaka umwe. Nose dusa noneho ubu ntatanye umuntu ujya Oya, urakibonye? Oya, nakibonye mu gitondo, njyewe natekerezaga icyo naziraga. Nose uriya mukobwa wamuganirije yakubwiye ngo iki? Namuganirije mu gitondo rega. Yakubwira ngo iki rero? Ushubije ubwenge inyuma y'amagambo Oya, wowe Kuko ntabwo wamubwiye azigera ati, kubaha n'ubundi. Yaka byagenze gute na gute nyine? Yambwiye ngo Maze ubwo yaka muragumye mubane n'abari umugore. Sha, nanjye njye namwirukana. Utangiye umugabo. Ahubwo ningenda ndahita uriya n'uwo muri famille mu Uzi gitondo ukuntu biri bugende se? ndamutegera. Ejo Oya, uzamubwira ati wowe urahamagara iwabo babwira ati umukobwa wanjye aransenyeye. Sha pe, Urabyumva? Kuki atanabikubwiye? Kuki aticaye ngo anabikuganirize? Reba njyewe bamutantine niyo yamamaga kamwe ngo Nzovu ibintu nagize Nzovu agataha. yanageretse yamugure na byeri. Umukobwa akitahira, ariko ibibazo wowe noneho murabana ni bene wanyu, arangije arabiguhisha. Ahubwo uriya mugore, ahubwo uriya mukozi n'umubi. Ahubwo azana kurogera umwana. Ahubwo uriya muntu yanakwicisha umuntu ukora ibintu ukanyuraho ukagenda aryamana n'umugabo wawe. Njye ntacyo Aba ari nari umutindi nzi. bro, ahubwo uraje uruvemo. Yaba ari Induru uvamo. Dusa tubifate nk'iki buriya? Ngewe uri kumva yaka ngewe yagiye tutatonganye, ari ukuri burindi yaraye mu gasozi ari ukushakaho impamvu. Mubaje ati se sinabisobanuye, ese waraye hehe? Ngo uri kuwusuzugura, nta mugore uzasuzugura. Nuko numva ngo aragiye. Ariko tujye tuvugisha ukuri, wumva ko buriya yajyanywe n'iki? Hari ibiryo, yari afite amafaranga. Batavuganye nabi. Batavuganye nabi, ntacyo mwapfuye. Ariko bavuga ngo nyiri cyayiruka nawe umwirukankanyisha. Cyane do, ni icyaha cyari kiri kumubunza. Undi numiwe kare. Shambana yanjye. Gusa nubwo wenda tuba tunaseka turi no mu kazi, kuko n'ibintu biteye Oya, agahinda. birababaza. Oya. Cyane. Njyewe uriya mukobwa ndamutinye, si ukukubeshya munyamaboko. Umuntu azi ko aryamana n'umugabo wo muri famille, amunyuze hano hari ukuntu yubika umutwe, kumbi rwubura ngo ari we rwubura ngeso. Umva Azi noneho icyo yirirwa cyambabaje akora. umva ibintu byambabaje imbere y'umwana. Ariko nanjye ikibereka ndatandukanye. Buriya njyewe dufite umukozi w'umukobwa, ntabwo njya mu cyumba baryamamo. Ariko biba ari ibyo mwana, umugabo uzi ubwenge Sinyikora rwose. usingamo. Ngo ni umubosi, ukagira ngo Renata anamuhaye cyangwa yigeze anamuhemba n'igiceri cy'10. Ayiwe! Ariko abagabo muri Icyaha cyaramuriye, abaragiye. Oya, ikigaragara cyo buriya se tugira Umva ibintu ari kugenda yiragamba, yarongoye umukozi. Ngararyoshye. Buriya noneho nkubwire. Eh, Tureke n'ibindi bintu biba byarabayeho n'iki n'iki. Abantu rwose Gusa ba niba utanahurwa, Oya, niba ngo utagira narahuze. impamvu zanywazo, Mana, uraba ntabwo dusaba umurozi ahurwa. nawe. Kandi byarangiye. Ahurwa dusaba. Ah, kamana ya Buriya ariko Njyewe umugore wanjye ubwami. mvuze kuriya ngo ndaranguye umukozi twishyize kuriya, yankubita icupa ry'umutwe. Njye Namara ukwezi se. Nanjye nasa yesu we, umva, mu kiganiro twanaharwaniramo bro. Oya. Njye ndi umuntu ngewe ugira gutya nkakaraba umuntu uyoberwa nesha umutwe, unesha agaciro noneho no mu rugo. Kiriya ni iki? Nazo zisabura bizagenda bite? Njyewe natanze ubudo, nimubona asubiranye nawe. Oya mani, hurwa dusa, hurwa pe. Nahuze. Nazo tujye tuvuge niyo njya gupiga umuziki. Mani. Mbere ko tugiye gufata moto. Halo? Niko. Oya, Nzovu yabimbwiye, we yahise agenda, sinzi aho yagiye. Tujye tuvugisha, urabona ko uriya mukozi yari inyangamugayo. Shaka. Uriya nanagera uzi ko uzamugera umugarura. Ndanamukunda uriya mukobwa. Sawa. Nanjye naragakunda. Ajya anampamagara akamvugisha. Ujye umwera bibiri niba wagushije. Ni umwana mwiza pe. Tujye tuvugisha ukuri, tekereza umukozi akagutwara umuntu. Yego. Eh? Urumva ukuntu ibyo bintu bimeze? Ibintu birakaze. Bigeze akaba wamurozi, urumva ukuntu arimo araseka. Yishimye. Araritse inyuma, wagira ngo ni y'urutozi. Umva ngo aryoshye kubi, umva. Nimba ngo bamushyikanye umutwe, ngo baramubwiye ngo uri kunywa inzoga we. Ntibimubwiye. Ndabizi se. Niba ukubwiye se? Ngo babwiye Manibu ngo ngende kunywa inzoga. Tugamuhamagare na Uhamagara ndetse. Manibu yara Kirafara n'isagara ugira. Yezagara. Narakubwiye ngo ugire akazagara. Yezagara. Niba akazi ke utarakajyamo, niba uri bukajyemo, ugire akazagara, nagera ugasanga none wasinze, unywa inzoga hehe? Oya, yarambwiye ngo Esiteri ngo Ubu si igifata arimo aranywa n'inzoga birahurira he? Ninde ubimubwiye se? Asara uriya rubyibushya nk'umufuka bashyiramo imyanda, baro wari uri kuvuga ngo Ahubwo iki? wagira ngo ni cya gifuka cyo mu ntuza bapakiramo amakara, cya kibyimbi, ntawamenya ikibuno, ntawamenya iguru, ntawamenya itako, maze tukagikubita. Se waje twagiye tukakibwira. Tukagikubitira Oya, hano. Muramubwira, muzamubwira, mureke imiti izamubwira. Nose buriya ari gushya yaruri iki? Ari gushyira yarura iki se? Usura bataramwe na sugabo. Mwana yanjye. Sugabo arimo aramusobanurira, amubwira yuko wagize ute. Reka Sha mumbabarire tugende. Reka dusabe, tujya kuba tujya tunasezera, dusabe uriya mukobwa uri iwawe biragenda Oya, bite? namusezera. Mu gitondo aragenda. Muhe Ariko urabanza amafaranga ubibwire iki? agende. Iwabo. Iwabo. Kandi kugira ngo bigere neza n'iwanyu babimenye, urababwira ko yagusenyeye, yaryamanaga nande? N'umugabo we. N'umugabo wawe. Bose. Noneho rero ibindi buriya bibaye ngombwa ko abatwi bamutera inda Bayishyira akagenda kuri atwite, Yaka, bayishyira kuri inde? Yaka. Ashyira kuri ya kure. Uwo mwana kandi baravuze ngo ntabwo yujuje imyaka 18, akaba ari mukuru. Umwana akaba aryoshye se. Gira inama mushuti wawe. Njye Oya, inama afite ngo namugire, njye 18. niyirukane uriya mugore. Eh? Nava n'umugore mu nzu. Noneho azasure na Yaka cyangwa muhuru. Ato mu izina ntiwongeye kumbwira yakajya mbaho. Ubu aka kanya wowe uba wasambanyije umukozi, umugore wamubwira aka kanya ngo musubirane? Kandi njye no mu cyumba cy'abakozi. Nuko rero kuki se icyo kintu None njye gitekerezo? n'umukozi kanywere kugira ngo wemere. Nuko rero nyine Nta n'ikintu ujya mvugana nawe. Ntugaye mushyigikira amakosa. Sasa kugira ngo wenda ari n'umugore ari muri salo, nkamubwira ati mfasha kubera ko ndi Njye munini. Namukubita shumi. Njye ntabwo ngira Umugabo amahoro. wanjye. Eh. Ato. Ndavuna bro. Oya, none kugira ngo wemere ari nk'umugore wanjye uvuze kuriya. Noneho kureba uriya mukobwa Oya, mfite. mujya muvuga ngo ndi ishege, ngo ngira amahane nyine. Nyamabo, Birandabireba. uriya mukobwa mfite, hari ukuntu pateri ageze yakwambara isume, umwana ntabwo ajya ava uwo mukobwa ntabwo ajya ava muri salo. Kakana. Ntajya ava muri salo niyo umutumye ibintu niyumva. Musoza ikiganiro, uzi ko ari icy'isa. Yes, turabo dukunda kandi mudukurikirana, twari kuri channel yanyu mukunda hariya yitwa Izamarere. Shari mu marere gusa gusa.